hari abaminisitiri badahari ni bangahe iyo dutangira uyu munsi turi ku cyumweru iyo umwiherero tuwutangira ku wa kabiri haba havuyemo abandi nka batatu abandi baminisitiri nka batatu bavamo gute mpere kuri Evode muramuzi Minister of State wa Justice ariko icyo nshaka kubavugira nkabasobanura n'ibyo ibintu tudakora tutuzuza dushinzwe impamvu yabyo ya mbere ni imwe ni imico mibi abantu bafite imico mibi gusa bakagira imico mibi bafite ubumenyi bafite inshingano bafite hari ibyo ubundi bagira batya bagakora neza rimwe ariko imico mibi yanyu kandi isa nkaho iri mu bantu benshi ntabwo iri mu bantu bake imico mibi bigatuma mudakora ibyo mukwiye kuba mukora mwasezeranye no kuba mwakora Evode Minister of State wa Justice aragiye in a public place asanze abantu b'umutekano bari ku kazi cyambere imodoka ye aragenda ayiparika ahantu abantu badapakinga hagaragara azi ngo ntabwo bahashyira imodoka aragenda bariho ayishyira icya kabiri hari checkpoint I suppose abantu bose banyura muri iyo checkpoint kugira ngo bajye mu nyubako yajyagamo ahisemo kunyura iruhande anyura ahatanyurwa uba ariyo nzira akoresha umwana w'umukobwa amubonye wari uri ku checkpoint ushinzwe iby'umutekano aramukurikirana aramwegera anamubwira neza aramubwira atari ko ati aho hantu nyuze ntabwo ariho abantu banyura icya mbere parking icya kabiri uranyura ahatariho abantu bose banyura hano ni umutekano wa buri wese kuki wowe utanyura aho abandi banyura undi nta n'ikindi yashubije akubita umwana w'umukobwa yikubita hasi aribarangura nicyo gisubizo cya minisita yahaye uwo mwana ariko ntabwo ari bo bwa mbere si ubwa kabiri niko asanzwe abigenza niko asanzwe abigenza kandi bamwe muri mwe murabizi mwarabibonaga muraceceka ku rundi ruhande ni mwe musa n'abana mweretse ko ariko ashatse yakwikorera nk'ibyo ngibyo mwabyemereye iki mwemeraga muhabonaga abantu bari hano babibonaga babona minisitiri akora ibyo bintu mu public mugaceceka ntimugire uwo mubwira kugeza igihe kubise umwana akamugarika hasi umwana uri ku kazi ke ubwo mwumva muri bantu ki niba mudafite imico mibi naho bibereye ku bantu bamwe birasanzwe minisita afite uburenganzira bwo gukora ibintu nk'ibyo wamugira ute bwo kugeza igihe nzabimenyera akaba ariyo ukurikirana nkabwira prime minister ariko prime minister wabyumvise ibi ngibi ati nabyumvise minisita wa justice mwabyumvise
abandi hanyuma byagenze gute? ubwo kuri ibyo ubundi twakomeza kubera ko wabikoze ari minisita, ufite uburenganzira, minisita ntawe umukoraho. no kunabitindaho kuko nta n'agaciro bifite kubitindaho. Undi Minister of State wa Education Ninde Munyakazi aragiye, minisita w'uburezi, ngo hariho ibintu barankinga amashuri, barushanya amashuri bakayaha urutonde ukuntu arutana mu mikorere. Abayobozi b'ishuri bajya kureba Munyakazi, baramubwira bati ariko ishuri ryacu ryari ryabaye mu ya nyuma, mu mashuri 100 ryari hejuru y'100. Aragenda abwira abakuru b'amashuri, bagenda babwira minisita batari tworohereze ishuri ryacu ribe mu ya mbere kandi turanaguhemba. Arabikora, arabihindura, ishuri ryari rya nyuma arishyira mu ya mbere, bamuha amafaranga muzira n'ubusa, amafaranga 500 by'amanyarwanda. Ubundi n'uwayaguhera ubusa nta cyiza wakoze wayanga kuko nta kirimo, ariko kubera ko ubwo ni urwego rwanyuga, niko mungana, niko mumeze. Imico mibi ibatesha agaciro, mugahabwa 500 by'amanyarwanda, mukaba mwakwica umuntu cyangwa mwakwica abantu cyangwa mwakwica igihugu ku 500. Ubwo iyo abantu bameze batyo nyine ubwo birumvikana uko mumeze. Ibi babwira ntabwo ari inkuru, ntabwo ari kuko nawe yaje kubyemera, kuko yabyemeye, ariko kubera ko hari ibimenyetso adashobora guhakana, abantu bamufatiye mu cyuho, ntabwo yabona uko abihakana. Mbwira ukuntu uwo minisita yicara mu bantu, mukaba mwicaye muri aho mushobora gukora ibintu nk'ibyo. Ubwo nawe niyo mbyihoreraga, nta nubwo twari kuza hano nk'uko duhari ngo hagire umbaza atari ku president ati ibintu twumvise uyu muntu yicaye hakora iki. Nta n'umwe wajyaga kumbaza muri mwebwe, kubera ko ntacyo bitwaye kuri mwe. Iyo ntamwirukana yajya kuza akaba yicaye hano, mukicarana nawe nka minisita mubizi, it's okay, it's normal. Niko byajyaga kugenda. Ubu ndashaka kubereka ikibi cyo turimo gituma na biriya bidashoboka, cyangwa ibintu bigenda nabi uko bigenda nabi, naho bihera. Undi ninde, abanyabyaha banyibagira vuba, nta nubwo mbibuka. Undi ninde, minisita wa health Diana Gashumba.
ibi mbabwira nkavuga ikintu kimwe kuri Yvonne, nkavuga ikindi kuri Munyakazi, nkongeye kuvuga ikindi wenda kimwe kuri Diane Gashumba. Ntabwo ari ikintu kimwe, ntabwo ari rimwe, ni inshuro nyinshi bibaye. Umuntu agahendahenda, kinginga, kibutsa, kenshi umwaka ugashira undi ukaza. Ejo bundi ikintu rero ibyaha ni byinshi, kubeshya ukabeshya no ku kintu gifite ingaruka ku gihugu, ku buzima bw'abantu, ukanga ukabeshya. Maze kubera kubamenyera, kubera ko mbazi, reka mbabwireho icyo kibazo cya Gashumba uko cyabaye. Sinzi ukuntu byanjemo mu gitondo mbyutse, telefona bamwe mu bayobozi ndetse bijya no kwa Prime Minister, navuga ariko izi ndwara, ibi bintu biriho, iriya virus iri mu Bushinwa, coronavirus, ndavuga nti by the way tugiye kujya mu mwiherero. Mwiherero turi benshi, turi mu cyumba kimwe, turuzuranye, turasabana. Ndavuga nti ko buriya twese badupimye tujya kujyayo, tukajyayo tuzi ko tumeze neza. Ntimubwire Minisita wa Health, twese abagiye kujya mu mwiherero Gabiro badupime bampereho, bityo no ku bandi without exception. Ubwo ariko hari hamaze iminsi bambwira ko twiteguye, aho twamenyera ko hari yatugezemo, ibintu byose biri ready to go. Hanyuma hagaruka message ivuga ngo ariko ngo urareba ngo ntabwo ari ngombwa, twagenda. N'ubuvuga ngo dushobora no gufashwa n'amashengesho tukigendera, tukabisengera gusa tukagenda. Umuntu yabwiye ndaramubwira ati usibye ko aramubwira ngo bafite kits n'ibyangombwa byo gukoresha ngo bishobora guhaza abantu 3,500. Ubwo nituvanamo 400 tugiye kujya mu mwiherero, turaba tubigabanyije cyane. Icyo gisubizo cya mbere. Umuntu aramubwira ati iby'iyo mibare ntabwo mbizi, ariko njyewe naguhaye n'ubutumwa, ati kandi ubutumwa buvuye kwa perezida ni na instructions. Ati ibyo bindi by'imibare uvuga ngo ntabwo uri butange 400 kubera ko ufite 3,500, ubwo uraba uvanyeho byinshi. Ati ibyo ngibyo utelefone perezida bimwibwirije. Ubwo birakomeza, ariko muri abantu babi. Ubwo natumye natumye kuri minisita n'iki, nari navuze mbwira uwo muntu, ndanamubwira nti ubwire n'aba n'aka b'inzego zitandukanye harimo n'iz'umutekano. Hanyuma
abantu mu nzego z'umutekano umwe niwe wahisemo kohereza abantu bajya muri minisitiri ubwayo, muri minisitiri ya health, kujya kumenya uko tunifashe, hataza kuba harimo ngira ngo abo ngabo dukorana nabo bamaze kumenyera ko iteka urakurikirana agasubiramo ukabaza bwa kabiri bwa gatatu, kuko ibyo abantu bakubwira bwa mbere kugira ngo bizaba ari byo ugomba gukurikiranira hafi. Ageze muri minisiteri b'umutekano babajije abantu babikoramo barabwira batari ko nta n'ibyo dufite ibintu bishobora gukora ku bantu 95 gusa. Ibyo muvuga ni ibiki? Ubwo ariko ariho abibwirwa abo bashinzwe umutekano, ubwo hagati ya minisita na director wa cabinet office yanjye baraho baroherezanya za message, birahari ibi gusa niko ntibihagije, ibindi biraza mu gitondo, ibintu biraho bifite aho bihuriye n'ibintu dufite. Hanyuma maze kubona iyo report ivuye mu bantu b'umutekano, ndongera nyohereza muri Ministry of Health, ariko ko abantu bambwiye ngo nubwo muvuga ibintu bishobora gukora ku bantu 3,500, ko bambwiye ngo mu by'ukuri hari iby'abantu 95 nibyo, ngo nibyo. Ibi bindi se mwabwiraga mwantumagaho mwagiye mu mibare mukavuga ngo abantu 400 biraba bigabanyije, ubundi na 400 ntabwo mwabashobora kubakoraho kuko mufite 95 ibikora ku bantu 95 gusa. Ngo niko bimeze. Ariko ubwo byatwaye umwanya back and forth, ibinyoma byuzuyemo ntibigira uko bingana. Ukuri kuza kuba ko ibihari n'iby'abantu 95 gusa. Baza minisita bite? Nibyo ndabyumva nabi cyangwa hari ukubeshyera cyangwa hari iki? Ngo ni 95 ngo rareba agatangira noneho inkuru ndende zisobanura ibyabanje kuza, impamvu mwatwumvise nabi, byagenze gute. Ubwo ndavuga mwebwe abayobozi, mwebwe mudashobora no kuvuga ukuri udashobora kuvuga ukuri, ibibazo dufite byakemuka gute? Ukuri ni wowe ugufiteho uburenganzira, ntabwo ari undi muntu. Ni wowe uzi ibyo uzi, ni wowe uzi ibyo utazi, hanyuma ni nawe uhitamo kubeshya. Kubera ko ibyo utazi ukwiye kubimenya ukavuga uti hari ibyo ntazi. Ibyo ntazi ntabwo ndi bujye kubeshya ngo ndabizi. Ibyo nzi nabyo ndabivuga uko bimeze, ntabwo najya guhimba nzi ibintu ngo mvuga ibindi bitari ibyo nzi. Ubwo amaherezo araza kuba yaherera mu myaka 17 mu nshuro 17, inshuro 17 umwaka ku wundi tuje hano tuganira inshingano zacu dufitiye igihugu, ibyo dukwiye kuba dukora,
n'ibiki hari ubwo tudasubiramo ibi bintu by'imyitwarire hari na rimwe tubuzwa n'iki